Nkubwire umutonomo w'intare, urumva neza, nta kibuvuze kabisa. Nushaka utonome, nushaka wibirindura, uzamuke hasi hejuru. Umva, ndagiye. Wowe mufite ahangaha gutya. Umva, ndagiye. Ukanze Ndagiye. gato waturika. Buretse. Genda nyine. Nkubwire, ndagiye, ariko uyu munsi ndaguha amahoro, ariko amahoro ndaguha aho kugira ngo mvaneho ninjye wapfa. Yego rwose. Do. Ahubwo urapfa n'ibyo ushaka, ahubwo ibyo uteganyije. Nimba ari ibyo ushaka, Buretse. uraje ubibone, ubone uwo ndiwe. Upfa wowe, upfa gupfa, ahubwo warapfuye, wapfuye kera nuko utabizi. Untera sicyo, untera iseseme, akaze mubwire. Oya sana, umbwira ko ari uko byagenze. Mama yankundaga kuri urwo rugero koko? Wese ushobora kuba wari ukiri gatoya uri ku ibere. Nese ubu abikubwira wabyakiye gute? Ese wabyakira ute? Yaraje n'indi hanze kubera yari amaze igihe kirekire arwaye. Ninjira mu nzu ahantu yari ari, amfata ikiganza, arambwira ati: "Sano, urabona wowe na murumuna n'umuntu uri kwigendera, hari amagambo akubwira ukumva amwe." Ambulance yamuzanye nka saa 6 z'ijoro, imushyira mu rugo ngo byarangiye. Ariko ikimbabaza niyo mutekereje. None iyo mpuye n'uri hagati si nibwo mpita mbona ifoto ya fotokopi ya mama imbere yanjye mu maso. Ariko nyine nkagiye none reba ibintu Gatesi aba ankorera ariko.